mu myaka itanu ishize ubucuruzi hagati ya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu n'u Rwanda bwateye imbere ku rwego rushimishije ku buryo muri 2020 u Rwanda rwohereje muri icyo gihugu ibicuruzwa bifite agaciro ka miliyoni 637 n'ibice 7 by'amadolari bingana na 61% by'ibyo u Rwanda rwohereje mu mahanga muri 2019 u Rwanda rwatumije ibicuruzwa bifite agaciro ka miliyoni 244 z'amadolari bigera mu Rwanda mu buryo bworoshye bitewe n'uko Rwandeya ikora ingendo eshatu zigana i Dubai buri cyumweru nyuma y'ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 ibikorwa by'ubucuruzi byarahungabanye bitewe n'ihagarikwa ry'ingendo mu kiganiro na igihe niyo buhungiro washinze ikigo cya Buy 7 gifasha abatumiza ibicuruzwa i Dubai yavuze ko ibibazo bari bafite muri ibihe by'icyorezo bigiye gushyirwaho iherezo kuko Buy 7 izabafasha gukomeza gutumiza ibicuruzwa byabo bikabageraho bihendutse kandi mu gihe kitarenze iminsi itatu gusa. Buy 7 Limited ni ikigo cy'ubucuruzi gifasha abaturarwanda n'abanyarwanda bose muri rusange gutumiza ibicuruzwa byose bifuza muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu mu mujyi wa Dubai. Si ibyo gusa dukora ahubwo niyo umukiriya wacu afite igicuruzwa yaguze Dubai kikaba kikiriyo twamufasha kukihakura tukageza i Kigali tukagikiraringa muri aeroport byose bakakigeze kuri ofisi yacu ibyo byose iyo serivisi ifata hagati y'amasaha 28 n'amasaha 72 igitekerezo cyo gushinga iki kigo cy'ubucuruzi cyaje nyuma ya covid kubera ko urabona amaflights yari yahagaze abantu batabasha kwideplasa ibicuruzwa ari bike ku isoko rimwe na rimwe binatugoye ukuntu twabagaho mu Rwanda kwa kumenyera gukoresha ibintu bivuye hanze kenshi ni muri urwo rwego twavuze natwe reka dushyireho contribution yacu ku gihugu cyacu noneho turavuga tuti reka dufungure kampani ifasha abanyarwanda gutumiza ibintu batarinze bakora izo ngendo batarinze bageze risque zo kuba bakandura iyi covid n'izindi ndwara wenda zindi zishobora kuba zandura nka covid uko yandura impamvu twahisemo Dubai ni uko kubura Dubai ifite produit nziza qualité numéro ya mbere ikindi ni marché nini cyane utapfa kubura igicuruzwa cyose wifuza icya gatatu tugira indege ya Rwandair ijyayo buri minsi ibiri bitworohereza rero ingendo kuba twagerayo bitworoheye no kugaruka bitworoheye ikintu cyari cyo cyose wifuza kikaba kiboneka ku isoko rya Dubai twakikugezaho nk'umuntu ushobora kutugana akaba ashaka service runaka kikaba itabarizwa Dubai kuko Dubai nabibasobanuye hakiri kare hejuru ndavuga nti Dubai igira produit fini ibintu byose byaramaze gukorwa mu Rwanda bigaterekwa ku isoko rya Dubai icyo gihe kitabashije kuhaboneka dufite ahandi udufite ukundi ukuntu twiyaranja tukabikugezaho hari nka China China icyo gihe turi dufite andi makampani aho dukorana turiyaranja umukiriya wacu akabona icyo cyari cyose yifuza akaba satisfied yego kugira ngo udutume hari uburyo hari inzira zigeze kuri eshatu cyangwa enye wakoresha kugira udutume hari uburyo butandukanye ari bwo nimero ya mbere ushobora guca kuri urubuga rwacu ari website www.buy7.rw cyangwa icyo gihe uragenda ukajya kuri website ugaselecting ikintu ushaka ukakijyaho wende ugacheking out ukabona amafaranga tukareba uburyo bwo kwishyura ukishyura ariko hari n'umuntu ufite umwanya ku buryo yabasha kugerera kuri ofisi kuko urabizi ko ni ikigo cy'abanyarwanda ni ikigo gishaka gufasha abanyarwanda dukorera muri mike muri basement cyangwa muri cave ubivuze mu gifaransa iyo umukiriya wacu adutumye ikintu agasanga atari cyo urumva icyo gihe abahabaye ikosa rya kampani ntabwo aba ikosa ry'iki ry'umukiriya icyo gihe kampani igomba kwirengera ingaruka zose ubundi ubusanzwe ko dusanzwe dukora iyo umukiriya amaze kubona ikintu cyo kihageze kuri ofisi aba afite umwanya wo kuricekinga akakireba akakitegereza akabona ko aricyo agakonfirma ati nicyo ni kimwe kinashaka ariko hari abakiriya bajya baza bihuta kuburyo adafite umwanya akaza akavuga ati bimpereze ndabirebera mu rugo icyo gihe afite 24 heures amasaha 28 yo kuba yagera mu rugo noneho agacinya ko ari byo akaduha feedback tubyita ati nakunze service zanyu igicuruzwa nicyo koko nibyo noneho yabibonye ko atari cyo icyo gihe urumva ko abari ikosa ryacu bien sûr arakitugarurira yamaho kitugarurira tukareba twasanga ari ikosa ryacu koko tukabikonfirma tuvuga ati yego ubwo umukiriya agomba guhabwa service nk'uko twayimwemereye tugomba kwishaka uburyo tubigenza akabona produit yiwe yifuza akaba yamaze kutwishyura yego bien gusa icyo gihe kirahinduka
urumva ko twa tugize kugura nko kugura produit ebyiri bande bari ikosa ryacu twakoze ya masaha 18 ntaga bacyubashyirijwe neza ukumva deja bamaze kurenga umukiriya amaze kuyatakaza ubwo rero natwe tumwongera nk'iminsi itatu cyangwa ine kugira ngo abone produit yifuzaga umusanzu angaha naye natumije na gatiyo agatiyo kajya ku modoka za Range Rover ukore na natumije niko naye naje gufata nimukabone gutyo karahenze nakantu gakomeye cyane niko naye njeje gufata ngiye kujya kugashyira gashira ku modoka yako inyungu zirimo nuko ntabwo kidutwara umwanya munini cyangwa igihe kirekire dutegereje ibyo twatumye mu by'ukuri baranyaruka bihagirira igihe nabwo birenze amasaha 28 yabaye menshi ni 48 yego kuko nibyo hari izindi kampani zitanga serivisi nk'iyo dutanga ariko umwihariko wacu ni uyu nguyu tubigeza ku bakiriya bacu mu gihe gitoya aricyo amasaha nakubwiye 28 cyangwa 22 atashobora kurenga 22 ariko izindi kampani zisanzwe tuzi z'abanyamahanga urabandikira kuri imeri nta kizere ufite yuko bizanakugeraho yego kuko deja bikugeraho niko bimeze ariko bifata igihe hari izifata hari zo muzi zifata icyumweru kimwe hari zifata ibyumweru bibiri hari n'izida shipping hano no mu Rwanda ego ariko twebwe deja urabiza aho dukorera dufite adresse urazuka tureba vis-à-vis turabanyarwanda bagenzi bawe communication iroroha tufite registre de commerce leta iratuzi umva deja ufite assurance yuko abantu ubafite imbere yawe icyo washaka cyose uza kukibabaza vis-à-vis impaka kubandikira ngo batazagusubiza batazafata igihe runaka bataragusubiza ntekeza ko ari umwihariko wacu kugeza ubu ngubu iyo dutumye kwishyura uhitamo bien sûr ugomba kugira deposit utanga hari kuko hari abakiriya bashobora kuza kugutuma ikintu atagishaka ariko kugerageza ukabona ko byati nshaka wenda hari kamera ya 2 millions ukabituma ikaza ugasanga ko byati nta mafaranga ari mfite burya ngo dije cyaba ari igihombo kandi washoye amafaranga sibyo yego none ntekereza ko nkuko twabigennye umukiriya araza akatwishyura kimwe cya kabiri cyangwa akatwishyura amafaranga yose bitewe n'uko abitekereza iyo umuntu atwishyuye tumuha inyemeza bwishyu iriho igihe azafatira ibintu iriho amafaranga yishyuye itariki yayishyuriyeho akayijyana abari nk'icyemeza yuko agiranye amasezerano natwe noneho niyagaruke aje kwerekana igihe aje gutwara igicuruzwa kiwe yego iyo ibicuruzwa abakiriya bacu badutumye bigeze mu Rwanda hari uburyo bubiri hari abo tuba twaratwaje ibintu biguriye ubwabo ku giti cyabo Dubai tukabizana tukabigeza kuri ofisi bo bategetswe kuza kubihakura kubihikurira kuri ofisi none hari abadutumye aribo bakoze ama orders yabo abo bo tubakorera delivery kugeza aho bari yaba ari ku kazi yaba ari mu rugo igicuruzwa cyo turakimushyira kugeza mu rugo ubutumwa twagenera abanyarwanda n'abaturarwanda bose b'u Rwanda mbere na mbere turabashimira kuba hari abaduhaye icyizere benshi cyane bashoboka kugeza aka kanya turabashimira pe twivuye inyuma naho n'abataratugana nabo twabashishikariza kutugana kuko harimo inyungu nyinshi igaragara nta mpamvu yo gufata umwanya munini mutega indege mujya muri Dubai nayo ni amafaranga batakara ni umwanya ushobora kureka akazi ukajya kurangura wasigaye abakozi wenda bakangiza business zawe kandi wakahibereye ukadutuma tukabikugezaho ikindi dukoresha igihe gitoya n'ubugabanya na risque za COVID ndumva ari ibyo ngibyo murakoze.